Ibi ntago nari mbimenyere ku barasta. Izi ni inyama zihingwa, izi nizo nyama z'abarasta, dore inyama ni izi ngizi. Inyama z'umwimerere. Izi ni inyama z'umwimerere, urabona ko ziri mu butaka. Ziri mu butaka. Dutangire rero ukuntu nyine buno buhinzi bumeze, se n'ubuhinzi bw'iki, dutangire ku murongo uko umuntu abutangira kugeza ageze ku musaruro, unatubwira ubuhinzi ubwo ari bwo. Aha nshuti rero bakunzi ba Dovu TV Films, nkuko mubibona tuba tugenda dutembera ahantu hatandukanye kugira ngo mugende munyurwa n'ibikorwa cyangwa se nuko tugerageza gukora ibishoboka byose tukabagerera aho mutabasha kugera, kugira ngo tugende tununguka n'ubumenyi ku bintu bitandukanye. Ni kuri iyo mpamvu rero kuri uno munsi nkuko mubibona kuri kamera za Dovu Films TV, nkuko mubibona rero twageze ku muhinzi, akaba ari urubyiruko, akaba hirya hino uba usanga urubyiruko rwinshi rwitwaza ngo cyangwa se ruvuga uti akazi karabuze. Yego nibyo koko, bamwe abandi bakitwaza yuko nta gishoro, ariko hano hari rumwe mu rubyiruko ndetse turabona ari umurasta. Tugiye kuganira nawe atubwire ku by'ubuhinzi bwe, atubwire ku by'ubworozi bwe, nkuko muri bugende mubibona cyangwa se ubwiwe ari bugende abitwereka iby'ubuhinzi bwe n'ubworozi bwe. Ariko hano tukaba dutangire ku buhinzi mbona agiye gutangira adusobanura nyuma yuko atwibwira. Amazina asanzwe witwa nde? Njyewe ubundi banyita Manishimwe Theobald. Manishimwe Theobald, ko mbona nta morale? Morale irahari. Morale irahari. Morale. Waba uri mu kazi nk'aka ntugire morale, morale irahari. Ni ukuvuga ngo impamvu mba ngomba kuvuga ati kuki nta morale, ni uko mbona hano ufite ubutunzi butari bukeya. Aha ngaha mfite ubutunzi, hano mfite ubuhinzi, hano ndahinga. Ndahinga, urabona ndi guhinga, njye nahinze inyama. Wahinze inyama? Izi ni inyama. Ni inyama. Ibi ntago nari mbimenyere ku barasta. Izi ni inyama zihingwa, izi nizo nyama z'abarasta, dore inyama ni izi ngizi. Inyama z'umwimerere. Izi ni inyama z'umwimerere, urabona ko ziri mu butaka. Ziri mu butaka. Dutangire rero ukuntu nyine buno buhinzi bumeze, se n'ubuhinzi bw'iki, dutangire ku murongo uko umuntu abutangira kugeza ageze ku musaruro, unatubwira ubuhinzi ubwo ari bwo. Ubu ni ubuhinzi bw'ibihumyo. Ibi ni ibihumyo, nawe urabibona, ibihumyo urabizi, hari ibihumyo ibi bisanzwe ubona bipfa ku migina, iyi migina isanzwe. Ni ukuvuga ngo rero urabona ko ibi ngibi nabyo, ibi ni nkabyo, ni ukuvuga ngo urabona ubwo n'uburyo nyine ubona busa nk'ubuteye imbere nyine, urabona ko ibintu byagiye bihinduka mu buryo ukuntu, ariko bikajyana n'igihe. Urabona ibi ni ibihumyo bihingwa. Noneho ubitangira gute? Ibi nibyo bita ibi ngibi ubona, ibi ni imigina. Ni imigina. Imigina. Ubitangira ute rero, ubikora gute? Tubwire nk'ukuntu umuntu yabikora ku buryo n'umuntu ureba Dovu Films TV yavuga uti natangiranye n'umuhinzi bita Theobald w'umurasta, yantangira ukuntu yatangiye guhinga ubuhinzi bw'ibihumyo, kurinda nanjye nsobanukiwe ku buryo nanjye natangira umushinga nkabasha kubona uburyo bwo nkabasha kubona uburyo bwo kugira ute, uburyo bwo kubasha kwizahura mu bukungu, ndetse n'uburyo dushobora kugira ute. Ngira ngo wagikomeza ugenda utwerekera, ugakora ukatwereka wenda se buno butaka bigenda bite, uzana imigina bigenda gute, muri make dusobanurira uko bigenda. Icyo wahereyeho mbaza ngo bikorwa bite n'iki, urabona ko ibi ni imigina. Uyu ni umugina. Uyu mugina ufite ukuntu ukorwa. Bifite ukuntu ukorwa. Ubu ni ukuvuga ngo iyi ngiyi ni ukuvuga ngo hari uba yarakoze umugina akawukora. Noneho uwakoze umugina nanjye muhinzi mbasha kugira ngo njye, ubwo ni ukuvuga ngo ni nkuko najya gushaka imbuto. Yego. Iyi ni nk'imbuto. Njye nkaza ngahinga. Ubwo rero ni ukuvuga ngo umugina urakorwa, hari ababikora babishinzwe. Mbo natwe noneho nk'abahinzi tukagera tukabagurira imigina. Imigina iyo tuyizanye, umugina umwe uhagaze nko kurangaye by'imwe. Umugina, imigina ibigiye itandukanye. Hari iyo usanga iri ku giciro kiri hasi, indi iri ku giciro cyo hejuru. Mbo nk'ingi ni ukuvuga ngo igiciro cyayo ubundi byibuze umugina aba ari 1000. Umugina uhagaze 1000, ariko hari iyo uzasanga iri muri 500, 600, 700 se gutyo. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ukimara kuzana umugina ubitunganya gute kugera ubwo byeze? Umugina iraza. Imigina iraza. We nk'umuhinzi. Noneho icyo ukora, urabona ko aha ngaha ndabona hano byeze, ndabona hano wenda gusarura. Ariko noneho bitarera. Ndawufata umugina nkawuhagarika. Mbo nkafata n'undi nkabigenda, ni ukuvuga ngo ngenda nyegeranya. Ariko hagati ugashyiramo ubutaka. Noneho mu kuyegeranya igihe kiragera nkazana itaka ngashyiraho, rya taka riragenda rigafata hagati y'umugina n'undi, noneho igakomera igahagarara ari umugina. Mbo noneho ubwo nyuma y'aho icyo dukora turuhira, dushyiraho amazi, kuko urumva amazi aragenda agakonjesha bwa butaka, umugina nawo ukagira si no gushora imizi, ni ukuvuga ngo uroroha ntukakare. Wakora rero icyo ukora uhita ubyara iki? Ubyara igihumyo. Ubyara igihumyo. Urabona ahangaha hano, ahangaha ni ukuvuga ngo ahangaha urawusarura, ahangaha uba wasaruye gutyo. Ubu urabona uburyo uzamo, ni ukuvuga ngo uratutumba. Utwo dututumba rero nitwo dukora tukagenda tukazana icyobo cyangwa se igihumyo, muri kikera tugasarura tukajyana ku isoko. Usarura mu gihe kingana iki Rasta? Uburyo gusarura mu gihe kingana iki, wenda guhereye igihe uno mugina uteye nyuma y'igihe kingana iki ubutangiye gusarura? Nyuma y'ibyumweru 2 ngo butangiye gusarura. Ugasarura ibihumyo. None se iyo usaruye bwa mbere wa mugina ubutaye agaciro cyangwa ubugikomeza? Urakomeza. Urasarura bwa mbere, wamara gusarura ubundi ukawukorera isuku. Ni ukuvuga ngo uragusibye ko ubu ngubu nyine ubuje twari tumaze gusarura, ubu hagiye gukorerwaho ikintu cyo kugira ngo umuntu akore isuku. Urabona ko nk'aha ngaha ugenda ukoraho isuku, ukuramo utu tuntu ukadukuramo hagasigara hameze neza twose, ukadukuraho umugina ugasigara ari fresh, ubundi ahasigaye ukaza gushyiraho amazi, ukazongera ugategereza ikindi gihe. Urabona ubu mu cyumweru gitaha turasaruramo n'ubu kuvuga biraba byagarutsemo ibi ngibi n'ubundi ubona. Aha ngira ngo rero bakunzi ba Dove Films TV, ngira ngo twasuye umurasta hano, muramubona nkuko mubona kuri kamera za Dove Films TV, ni Rasta Theobald cyangwa se Rasta Theobald. Rasta Theobald. Yako gira icyo ubwira abandi ba Rasta batayoboka imirimo nk'iyi ngiyi ibakura mu bukene, ugasanga umuntu ngo corona yaraje yicaye mu rugo nta kintu yabashije gushakashaka cy'umurimo yakora nubwo yaba yibereye mu rugo. Nkuko nguko ndabona ubikorera mu rugo iwawe. Ubundi umurasta nuko ngukabaho, umurasta nufite icyo akora, uwo ni we rasta. Bivuga unareba n'abakurikiye Dove Films TV, ureba mo hano muri kamera mu buryo bukwiriye. Umurasta bakwiye kugira ngo abafite ibyo akora niwe rasta, niko kuburi rasta. Ubundi rasta ni ukuvuga ngo ni ukuba ufite ibyo ukora, ufite ibyawe, ukaba ufite ibyo ukurikirana, ufite akazi kawe. Rasta bari mu kazi ke, wakanga urabona ko ari akazi umuntu aba yaragiye ajyamo, akazi wikorera umunsi ku wundi. Urabona ko iyi ngiyi ni ukuvuga ngo iyi ngiyi niyo ntuza ya kirasta, iyi niyo ubu ni bwo buryo, ubu niko kubaho, ukaba ufite ibyo ukurikirana, ukaba ufite ibyo uhugiyeho, bigize icyo bikumarira n'abandi. Ibyo kuvuga rero ngo imirimo yarabuze, burya buri wese aba afite icyo yakora, buri wese afite akazi ku isangaha, wahinga, wakorora, basi ibintu ubuzima bugakomeza. Ngira ngo Rasta dukomeje kuganira kuri buno bworozi bwawe nako buno buhinzi bw'ibihumyo, ngira ngo Rasta uracyana dutembereza kuko ufite n'ubuhinzi, ngira ngo ufite n'ubworozi bw'inkoko, ufite n'ubuhinzi bw'imboga n'imbuto bigiye bitandukanye. Birahari, akazi karahari, akazi ni kenshi, urabona akazi ni kenshi. Ariko se ubu nko ku munsi wenda ufite wenda nk'abantu bukoresha ku munsi? Urabona ko iyo uri mu kazi nk'uku nguku ntabwo wakora wenyine, ntubura uhanikira kandi ntubura abagufasha kugira ngo akazi kawe gakomeze kendere. Nyine ibintu byinshi ni ubu bikora, ariko byibuze ntabwo ubura ugomba kuha n'akazi kugira ngo akazi gakomeze kajye mbere. Ndibaza ngubu ku rwego ugezeho hari nk'abashobora kuba nabo babona amaramuko bitewe n'uko wabahaye akazi. Niko bimeze byose ni magirirane, nibyo umuntu avuga, akazi umuntu aragahanga akagaha abandi, ubuzima bugakomeza. Undi Nyuma y'uko wadusobanuriye ko ubuhinzi bwabyo bukorwa kurinda ugeze ubwo usarura, ubundi ubugurisha gute? Ku munzani cyangwa? Ku munzani, kuko tugurisha ku kiro. Ikiro nangahe? Ikiro urabona mbo biva, urabona iyo dufite isoko mu mujyi, ubundi ikiro byibuze baduhera amafaranga 3000, 2500, ubwo bitewe n'aho ariho. Ngira ngo twagenda tunakomeza dusura ibindi bikorwa byawe, ngira ngo twagenda dukomeza dusura ibindi bikorwa byawe. Ubu ngubu noneho tukaba tuvuye aho ukorera ubuhinzi bw'ibihumyo, ubu tukaba tugiye kureba ubworozi bw'iki, bw'inkwavu n'inkoko, ubworozi bw'inkoko n'ubuhinzi. Aha.